Ahangaha nsanga kuri ka kabotike babahungu wa mushuti wawe yayariye pe. Ndamubona. Ngo babahungu ngo bakomeje ngo kuvuga kumuvuga ibiki n'ibiki, sinzi niba ibyo bintu warigeze ubyumvaho. Ayowe, uriya musisi turamuzi, nanjye yaranyobeye. None se niba yaragize ibyago, ni ibyago byamugwiriye pe. Arabyara, kubyara se ubundi ni ikosa? Ako se ubundi njye hari ikintu ntumva, kubyara njye numva nta kosa ribirimo, cyane yuko uriya musisita yari akuze ntiyahohotewe. Si ubukosa. Ati njye mba mbona rwose weretse ko nyine ari imyumvire y'abantu, utamenya uko umuntu aba ari gutekereza. Uriya mukobwa nawe sinzi impamvu aba yikompurika. Mva, arikompurika. Iyo asanze ngo bamuvuze ngo umwana we, ararakara umutwe ukenda nko guturika. Hari igihe namubwiye avuga ngo ngiye no kwiyahura, ibaze umuntu aziyahura kuko bamuvuze bari. Ariko se sinjya numva niba mu muco nyarwanda bavuga ngo uwanze kuvugwa ngo yaheze mu nda. Ngo wanze kuvugwa yaheze mu nda ya nyina. Nahise rero iyo umuntu ntabwo byo wakumira abantu ku kuvuga ngikerega, n'ubundi ahubwo ukuvuga niwe uba uri kuvunika. Bavuga ko n'ubundi ngo uruvugo ruvuna uvuga, uvugwa yigaramiye. Uriya narabimubwiye, umva nararushye pe, nararushye, ntashobora kubyumva, sinzi impamvu atiyakira kandi byari bikwiriye. None se wowe ubibona gute kugira ngo niba abantu bakuvuze ahubwo bakuvuga ko bafite icyo bakuvugaho, niyo cyaba kitanari kandi baragihimba? Njye mba numva bitagakwiriye kuba ikibazo ngo umuntu yakuvuze, umuntu agenda arakare, ubone bibaye ikibazo gikomeye, umuntu ahise abigenderaho ahubwo akanarakarira n'abatamuvuze n'abo batari bahari bamuvuga. Buriya rero iyo urebye nk'ukuntu mbese hari umuntu twakundaga kuganira kera, yajya gukunda kuvuga ati burya rero shahu mujye mwihorera, abagabo barabona. Nubwo atari umugabo ariko hari ukuntu yakundaga kuvuga batamuvuze neza, kuvuga ati bakuvuga mu rw'ifu nawe mu rw'inyanya bakuriye. Njye rero numva uretse ko haba kutabyumva neza, njye numva yakigiriye icyizere cyane ko si we wa mbere nanone, ariko buriya nawe abakeneye abantu bamuganiriza bakamubwira ko ibyo nibyo atabitaho umwanya, cyane yuko hase. Ariko rero nanone dukomye urusyo wa mugani tugakoma n'ingasire. Yego wenda nababaye ko bamuvuze, ariko se ubundi byari bikwiriye? Reba bari abasore ukuntu baba bangana, ni abantu bakuru bagakwiriye kwicara bakagira igitaramo umukobwa bibungura iki? Oya, bari abasore nabo harimo n'abo numvishe ngo yagiye akatira, sinzi nubwo ntawamenya iby'abantu, hari igihe abantu bakwicaraho bitewe n'ukuntu uba witereye, ntibabe bumva bashaka yuko mbega bakakuvuga uko utari. Hanze aha ngaha turabibona ku ma social media ukuntu bagenda babigenza babeshyira abantu n'ibiki n'ibiki, ariko nkeka ko atari kumuvuga gusa, hari n'akandi kantu kabyihishemo. Atari ukumuvuga gusa, nawe we ni ukumuvuga gusa, nicyo kibazo aba afite, nicyo kibazo aba afite. Niyo uganiriye nawe yemeye mukavugana neza, atasanze bamuvuze uwo munsi, usanga nta kindi kibazo gihari pe, nta kindi kibazo bafitanye, ngo ni uko baba bamuvuze gusa. Gusa nanone hari ikintu ngiye nanone mbona mugani kugira binacike, abantu ntabwo bagakwiriye kwicara ngo bajye ku kiganiro ku muntu ku bintu bitari bubungure. Wenda ari nk'urugero rwiza muri gufata ku muntu, mushobora kubiganiraho tukanaka yiteje imbere gute se, twamusanga gute natwe akadufasha kwiteza imbere. Ariko kwicara bakavuga nk'uko umuntu ngo yagize cyangwa umuntu ngo wenda ngo ngacuruza ngo amahembe y'inzovu, kumwe bajya babeshya resitora zo mu cyaro ntabwo uzi ko babeshya ngo ahantu ngo umuntu gaca amashu kandi byahe. Byo ni ukuri, gutaramana umuntu mba numva atari ibintu byagakwiye kuturanga mu muco wacu. Urakicara uvuga ati hano hava 200, hano hava 1000, ariko rwose ugusera. Oya, byo ntabwo kwicarana umuntu, ariko ngo abahanga usiko hari abahanga ngo babivuze babyanditse mu gitabo bavuga ngo abantu bafite ubwenge bukeya, ngo ni ba bwenge bukeya, ngo nibo bicara bavuga abantu. Nyine babandi uzarebe nyine bamwe bicaye nko ku kabari akicara nta kindi kintu ari no gusaba ataniguriye. Biriya bavuga ngo ingunguru irimo ubusa ngo niyo ibongora. Oya. Neza sibyo? Nibyo, ariko ndumva nyine dukwiye guhindura amateka n'imvugo, wenda tukareba igifasha kubaka sosiyete muri rusange. Ariko niba ari n'umuntu w'umunyamafuti, burya ntabwo twakwiriye kwicara ngo tumuvuge ku ruhande, ahubwo twamuhamagara nawe ibyo dushaka kuvuga tukabivuga nawe ahari, akabyumva akanafatiraho isomo, kuko iyo tubivugiye ku ruhande adahari nese n'ubundi ko bitamugeraho nk'uko umuntu yabivuze. Kandi amagambo none uko agenda asimburana, hagenda hazamo umunyu, uje kumubwira ati bakuvuza akishyiriramo ibye nawe, urumva bikagenda byahinduye isura mu by'ukuri, kandi atari nacyo wenda bari bagambiriye kumuhana. Ntabwo ari byiza ibintu byo kuvuga rwose, kwicarana umuntu twamutaramana ntabwo ari byiza. Ariko ni n'uwo uvuzwe, nibe dufite abantu tuba muri sosiyete tubana n'abantu, nibe bakuvuze ntabwo byagakwiriye guca inka amabere ngo urakare wumve ko ibintu byarangiye. Ikomereze gahunda zawe, bazakomeza bavuge wowe warageze kure, warageze ku cyo ushaka kugeraho. Njyewe niko mba byumva. Reka twinywere kuri ka cyayi ahubwo katarahororomba. Oya rwose nawe.